Umuryango w'Abaskuti winjiye mu Rwanda ahagana mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itanu, ukaba umaze imyaka igera kuri mirongo itanu wemewe n'amategeko nk'umuryango w'urubyiruko ukorera ku butaka bw'u Rwanda. Ni umuryango wagiriye abantu batabarika akamaro, bawubonera mu burere n'ubumenyingiro byabafashije mu buzima bwabo bwite, mu guteza imiryango yabo imbere ndetse n'igihugu muri rusange. Benshi mu babaye muri uwo muryango biyumvamo inshingano zo kuba bafasha n'urundi rubyiruko kuzamuka mu buryo bunyuranye, kandi bakifuza kuba bateza imbere umuryango w'abarezi. Ni muri urwo rwego biturutse ku Baskuti bakuze ubwabo hifujwe gutegura igikorwa kibahuza kugira ngo hakurweho imbogamizi zatumye ubumwe bw'Abaskuti bakuze butarashobotse mu bihe byatambutse. Cyane cyane biturutse ku mbuga nkoranyambaga abantu bagiye bahuriyeho baganira bibukiranya ku by'Ubuskuti, bamwe badaheruka mu bikorwa by'umuryango babazanye aho bigeze, ariho abantu bavuze batari ko kuki tutahura, kuki abantu batahura. Bitangira mu by'ukuri igitekerezo cyo kwihurira gusa mu buryo bw'ingando abantu bibukiranye ubuzima bwa Giskuti. Ni ihuriro ryamaze iminsi itatu ku nkengero z'ikiyaga cya Muhazi mu burasirazuba bw'u Rwanda. Abaryitabiriye bongeye kwiyibutsa Ubuskuti, aho babayeho mu buzima bw'ingando abenshi baherukaga bakiri bato. Byari ibihe byiza kuri benshi, ariko nanone nk'Abaskuti bakuze bagombaga kubyaza umusaruro uwo mwanya babonye. Mu kubitegura rero tuza gusanga binakwiye yuko tutahura gusa ngo turirimbe twibukiranye bya kera, ahubwo ko twanareba uruhare twagira nk'abakuze kandi nk'abakuriye mu muryango mu gushyigikira Ubuskuti mu Rwanda. Ni byiza, iri huriro twakwita forum y'Abaskuti bakuze ije kudufasha mu buryo bwo kwiyubaka ndetse no guhana ibitekerezo mu gushaka strategy cyangwa se ingamba zafatwa kugira ngo umuryango ukomeze utere imbere. Hatanzwe ibiganiro bitandukanye byafashije abari aho kumva aho Ubuskuti buhagaze muri iki gihe. Za Kicukiro mukora ingando, za Gasabo mukora ingando, ariko ntimutekereze yuko za Nyabisindu cyangwa za Nyanza cyangwa za Muhanga mbize ko bakora ingando nk'uko wenda mwebwe muzikora. Kandi namwe burya iriya to sinzi ko hari inite muri inite za Gasabo nka makumyabiri bafite, harimo nk'eshatu zikora ingando regeriyero. Hifujwe ko hajyaho urunana rw'abakuze barerewe mu Buskuti, maze mu buryo bw'amatsinda higa uburyo urwo runana rwakwiyubaka ndetse rugafasha mu iterambere ry'Abaskuti mu Rwanda. Icya mbere twasanze ari ugushyiraho komisiyo ishinzwe urumini. Iyo komisiyo turavana ihari, iyo niyo izashyiraho izagena uko bigomba gukorwa. Kure niyo Facebook igera kure, twabicisha kuri izo mbuga ibituro tukabasha kugira ngo tukabasha guhura. Il faut que tu le vois dans nos étudiants qui ont organisé pour l'équipe dirigeante. Il y a nous qui tournons tout le temps à avoir une vision expertise va faire mon propre temps du canyon. Gogo Shukisha Kamo avant de voir et de tindre machine. Il y a une tasse. Et on a quoi des années du show? The guest go zoom scooty. No quoi facha cousin sauver le tir. Cassandre, vous avez profité commission. Il y a un programme, c'est la commission qui est en train de se faire. Ok. Alors, vous êtes là? Diego? Nyuma y'amafunguro birengagizaga umunaniro w'akazi biriwemo, maze bagashyiraho ka morale k'umuriro w'ingando mbere yo kuruhuka. Everyone.
Umunsi wa nyuma wabaye wo gushyira ku murongo ibyigiwe mu matsinda ndetse no kwemeza urunana rw'abakuze barerewe mu buskuti. Gushyiraho komisiyo ishinzwe alumni. Bwacu nizo mbaraga zacu ni niyo fera force abishyize mu ntakibananira n'ubwo ibyo byose birashoboka mu gihe twebwe abantu babageza gute basanwe babayereye abilite. Nyuma y'igitambo cya misa abaraho basuye misezano ry'ubuskuti nk'ikimenyetso cyo kwiyemeza ingamba nshya bafashe. Icyo nababwira nuko noneho urwego rurabonetse rugaragara rwo gukoreramo bagasubiza ibyo bahawe bagasubiza abaskuti ibyo bahawe gene bo bara abaskuti ni urwego rwiza cyane. Twagiriyemo plaisir ariko twaranubatswe n'umuryango watwubatse ni moze tugira uruhare natwe twagira mu gutuma bwa buskuti bukomeza kuba umuryango bukomeza kuba movement itanga ibisa cyangwa ibyisumbuye ku byo twabonye ku neza y'urubyiruko.